Ubona aba arinde ufite umwanya wo kubwumva akanabwibuka? Imburamukoro nkawe. Wowe ufite ibyo ukora se, ko wirirwa ubungera karitsiye yose nka Rome? Nabyo biba ari akazi. Ko mbona akazi kawe gahagaritse se, komeza ubungere. Nagira ngo mbanze mwihanangirize, Smile. Ntabwo nakuje kunyura muri uyu muhanda? Wapi. Cyagiye turi munsi yo kwa Siyansi, ntabwo ubyibuka? Ntabyo nibuka. Njyewe rero ndabyibuka mbikubuze. Wow, nawe nibaguha ipureri ry'itanu ndayishyura. Gatanyuka umuntu wagicucuwe nawe ndi mu mishinyiko. Inde uvuze se kuri mu mishinyiko? Uri mu muhanda uvuga ubusa. Ubu ni ubwa nyuma ngiye kubivuga. Va muri uyu muhanda kandi sinzongeye kukubona uwunyuramo. Kuko ari wowe wawubatse se, so cyangwa nyoko? Uva wagicucuwe mwiyamumviye ku babyeyi, nakudiye ugataha uborogera abawe. Ariko nyakse, ubundi wiyumvamo iki? Intera ku rutare wumva ikindi kirimo kirenze uburakari se n'imbaraga zidasanzwe ari iki? Cyaza ubuhungu bw'amafuti buriyemera koko. Wabyemera ari uko uhumbije ukisanga wageze hasi sha, uri kuri gatita. Yego ye. Smile, urava muri uyu muhanda ntuzongeye kuwugarukamo cyangwa? Nawo mvuyemo kandi sinzarekera no kuwucamo, noneho ndebe. Ariko ubundi wagunda ko nta n'umuntu uri kutubona wagutabara. Karibu, ngwino utangire uhonde. Umbabarire nturire. Ndarizwa n'iki se kandi ngiye kugukubita? Kandi ko biza kuba bitababaje ahubwo aba ari show, cyangwa hari story iteye agahinda ugiye kubanza kumbwira ngewe ndira? Sawa, ngiye kubara gatatu. Nimfungura amaso ukiri aha, uraza kubona ikimbwa ngenzi yawe yahuriye nacyo ku mugezi. Ngufashe kubara? Reka reka, ntambwe ibariramuka rimwe. Kabiri, gatatu, yagira icyo unkora. Ndi intare iri ku rutare nkagira amahoro nkanayatanga, ariko ndebere ukuntu kino kintu kigiye kwizira. Ye, ni amahoro yawe nshaka, petit. Igo. Shaba ari ibyo ubara uzi unahonda ibyo uhonda. Kankongeza 10 utazavuga ngo naragutunguye. Rimwe. Kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, 10. I'm telling you, look at my face. Mana, ujya kumiza imbaraga nari naragusezeranyije ko nzajya nzikoresha mfasha mama ndetse n'abandi bantu batandukanye. None koko nk'iki cyohe ufashe nyikohereza aho uri? Ngaho nkozaho n'urutoki ari kure. E ngo iki Mana? Oya oya, ntabyo ubutaha, reka reka. Ngiye kumukubita rwose ibyacu bive mu nzira, nkomeze nkore umurimo wawe nta kimboye. Ubutaha koko, nubwo ntabishakaga sinagusuzugura Mana, reka nzamukubite icyumweru gitaha. Maze ubuhungu rero butagira imbaraga bukagira umunwa. Wowe uzifite se nawugira? Se munini nk'uwawe. Umunsi nagukubise uwo wawe uzaba wabisikaniramo bisi ebyiri za Ritco sha. Ikibazo cyawe ubishyira mu nzage. Wankubise aka kanya, akira dore nguyu umunwa. Mukubise naba nsuzuguye Imana yambujije kubikora uyu munsi. Uzankubita ryari? Ni ibanga ryanjye n'Uwiteka. Unamwibutsa abe yitegura kukwakira. Iyi kukwakira cyaza ushonje uhishiwe, bro. Yewe rega, ntabwo wangufitiye. Njye se ndabufite? Ariko ubundi waretse tugapanga umurwano, nyakse. Njye nawe? Yeee, nkazagukubita ugahunga uri kwinera. Kanera umugina, nyamara ushatse wavuga uziga. Ngaho nyine reka tuwupange. Umurwano nta kibazo. Muri make urawemeye? Yego, uzaze nkugire isombe. Tubishyire ryari? Wowe nyine hitamo umunsi mwiza ukubereye wo gupfa. Reka tubishyire ku wa mbere, ku buryo bazajya bakwibuka icyumweru gitangiye. Oya, kuwa mbere ntawe wazajya kwibuka afite stress z'akazi. Reka tubishyire kuwa gatanu, bazajye bakwibuka benshi bari na high mu gakoni. Nta kibazo. DNF. Ibyo bishatse kuvuga iki? Till ni Friday. Yego. Urakoze cyane kunyemera kuzasoma byeri yanjye kuwa gatandatu ntuje. Nyagasani, uzamwakire ubanje kumugora nk'uko nanjye ngora. Tuzabisoreze hehe? Aho ushaka tu. Reka tuzarwane hariya haruguru ku irimbi, ku buryo nzakwica bitananaguhamba, nabyo kwirirwa duhamagaza imiryango. Ese bitwaye iki cyo? Hari abafana ushaka? Biki se wagikafiriwe? OK, hari umusifuzi tuzakenera. Aza gusifura ibiki se? Wenda ukoze ikosa akaba yasifura. Ikosa ry'iki se, ko amakosa yose ahubwo azaba ari bwo buryo bwacu bwo guhuhurana? Njyewe nzakuniga nibarangiza ngo iryo ni ikosa, kandi aribwo buryo nzaba napanze kuguhezamo umwuka. None se intego ni iyi? Ni uguhana isomo. Umva, kandi utangiye guhindura ibintu. Iki se? Yego nyine, ni uguhana isomo, ariko nanone uwo bazari hagomba guhita ajya gukorera étude mu ijoro. Ese sinzi ko ibintu byo gupfa birimo? Nta kubamo, nibyo byonyine ahubwo. Urakomeje se? Takangira atera ncigatiye icupa ry'umusundi gwe desi yanjye, ntabwo nkabaza itanga mu cyimbo cyiza, ahubwo ndumva kuwa gatanu hatinze kugera. Ubundi wese tukabishyira ejo. Cyangwa tubisoze aka kanya? Oya oya, iby'aka kanya byo ngo ubiretse. Tubishyire ejo. Intare iri ku rutare ifite amerwe. Nta kibazo, ejo. Sawa. Saa 5 tuzahure hariya haruguru. Oya, saa 5 wowe ntabwo muba mwahishije, wowe urashaka gupfana inzara. Nareba inyuma ya saa 6. Saa 9 top. Ngaho taha ujye gukora ibyo utarakora, dore umunsi wo gutabaruka wawe urejo. Ako Mana yanjye, nzakunyuka. Hari agatechnique nibuka ruburi yakubitishije samusinga, ejo nzakagukubitisha muri 4K. Ni uko nguko inkoko saa 6 z'amanywa iba iri muri za kukuku, nyuma y'isaha ikaba ivuye mu mavuta bari kurwana amatako yayo cwe yanumiye. Nizere ko atari njye wasobanuraga. Niba ujya uteteza ubwo ni wo. Shaka nkureke nigende.